Yesu ashimwe cyane bakundwa muri Kristo Yesu, ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Shalom shalom kuri mwese, amahoro y'Imana aruta y'umuntu wese yakwibwira. Akomeze kubana n'imitima y'abamutegereje muri ibi bihe by'ihungabana, muri ibi bihe isi ishyizwe ku gipimo kugira ngo kwizera kwa buri muntu kumenyekane. Uyu munsi tugiye kuganira ku buhamya. Ubuhamya ni iki? Ninde utanga ubuhamya? Butandukaniye he n'inkuru y'ubuzima bw'umuntu? Kandi mbasangize ku buhamya bwanjye gatoya nyuma y'iri sengesho ngiye gusenga, kandi noneho nyuma y'isengesho ry'iminsi yose ryacu hano kuri Vase d'Honneur. Data, ndagushimiye yuko ibi byose ari we wabiteguye, tutarabimenya byari biri ku mutima wawe kandi warabipanze. Nuko mwami, tugiye kuganira ijambo ryawe, tuguhaye umwanya wose kugira ngo ube ari wowe ganira natwe, kandi by'umwihariko ngiye gusangiza bene data inkuru y'urugendo rwanjye nawe, uburyo twagendanye, uburyo twamenyanye, kandi mwami Imana aho twagiye duhura na Deoye Deba, aho hose mwami, kugira ngo bihindukire isomo ry'ubuzima buri wese, kandi buri wese bimuhindukira igitsika mutima. Rero mwami wanjye, urwo rugendo sinarwikoranye, twari turi kumwe, ndaguhamagaye kugira ngo uze umfashe dusangize mwami Imana abakunzi bawe inkuru y'urukundo rwacu, dusangize abakunzi bawe inkuru y'urugendo tugendanye, kandi mwami Yesu, bubu buhamya bwo gukomeza buri muntu. Ijambo ryawe rero mwami Imana rifata umwanya munini kurusha uko nakwivuga cyangwa navuga undi muntu wese, kuko mwami Imana niryo centre ya buri kimwe wadutumye hano mu isi. Icyubahiro n'ikibi cyawe mwami wanjye, aka kanya kose ukayobore kandi uhe umugisha umuntu tugiye kukabanamo, umukoreho ikibazo cyose arimo, umubere Imana, ubabajwe n'umubiri, ubabajwe n'ubuzima. Mwami wanjye, reka umuntu wese ukuburi amaso akagutabaza umwiyereke, cyane cyane ubabajwe n'ibyaha mwami urimo yibona ko ari kujya muri Gehinomu, umuhereza ukuboko, umuzamure umwami, umumenyesha igitambo Kristo yatanze. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Nkuko rero natangiye mbibabwira, uyu munsi tugiye kuganira ku buhamya, ariko ubuhamya bw'umukristo, ubuhamya bw'umwana w'Imana, umuntu wavutse ubwa kabiri. Ubu buhamya butandukanira hehe n'inkuru y'ubuzima bwe? Butandukanira he n'andi mateka? Mwene data, tuzi ko habaho abahamya ahantu hagiye hatandukanye, mu manza haba hari abahamya, ariko ntushobora kuba umuhamya ku bintu byabaye udahari, ntushobora kuba umuhamya ku bintu utabonye, ku bintu mbere yuko baguha umwanya wo gutanga ubuhamya, ugomba kubanza kwerekana ibimenyetso bifatika ko wari uri ahantu ikibazo cyabereye, ahantu kuri iyo scene de crime, ahari se wari uri hafi yaho ufata amashusho, ahari wari umushyitsi muri urwo rugo rwabayemo ibibazo. Ubuhamya iteka butangwa n'umuntu wabubayemo, ariko bugatandukana n'inkuru y'ubuzima, kubera ko inkuru y'ubuzima yo itangirana no kuvuka kwawe, ikagenda ikagera mu buzima wanyuzemo, ibyakubabaje, ibyagukomerekeje, rimwe na rimwe bidafite aho bihuriye n'icyo turi kuvugaho. Rero iyo tuvuga ubuhamya bw'umukristo, tuba turi kureba bya bintu Imana yemeye kunyuramo, mbese niki byakoze mu buzima bwawe ngo biguhuze n'umwami Yesu? Ni gute bya bintu byagusunikiye kukubana na Kristo byimbitse? Ni gute bya bintu byagusunikiye kumumenya? Naho ikijyanye
n'inkuru y'ubuzima n'amateka y'umuntu. Nta muntu n'umwe uriho udafite amateka, nta muntu n'umwe uriho udafite inkuru y'ubuzima bwe, ariko hariho benshi badafite ubuhamya bw'uburyo bamenyanye na Kristo, uko bahuye, badafite ubuhamya mu buzima bwabo bw'icyo Kristo yakoze muri bo n'icyahindutse mu buzima bwabo. Uyu munsi ikibazo cyanjye kiravuga ngo, mwene data, ubuhamya bwawe ni ubuhe? Pawulo yigeze yandikira Abafilipi arababwira ngo hariho benshi bagenda ukundi, abo nabababwiye kenshi, n'ubu nongiye kuba babwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Bariya abantu ikintu kizabakubwira nuko nta buhamya bagira, kuko ntushobora guhamiriza Kristo utarahuye nawe. Muri iyi weekend umutima wanjye warababaye cyane, naganiriye n'abantu batandukanye, abo tubana ku rubuga twabivuzeho barabibonye. Hari amavideo kwa kunda bacicikana, nagiye kubona amavideo y'igiterane kimaze iminsi mu bantu bitwa Sons of Kora. Nicyo kintu nzatangiriraho mbaganiriza muri cya kiganiro cyitwa Hunga Udapfa. Bene data, nabonye ibintu mbona ibindi, ariko nari ntarabonaho umupasiteri ushumbye itorero. Ntabwo ari umupasiteri ushumbye ririya torero bari bakoreyemo igiterane, ariko nabonye aho umupasiteri ushumbye itorero yari umushyitsi, ni umurundi, yahagaze imbere y'abantu aravuga ngo abashaka kujya mu ijuru. Ni ubukene bubishe, ni ibibazo bibatsinze inaha, ariko nta muntu ufite amafaranga ushaka kujyayo. Ati nka jewe nawe nshaka kujya, ndabarahiye. Abivuga atyo n'ururimi rwe, amatwi yanjye yarabyumvise acura injereri. Ndibaza se uyu muntu ashumbiye Kristo, kandi Kristo ibyo yadusezeranije byose turimo turabisanga isi yo naho tugana, ariko aratura kumugaragara ati nka jeweho ntaho nshaka kujya, ndabarahiye. Ariko Pawulo yandikira Abafilipi arababwira ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawusanisha n'umubiri w'ubwiza bwe. Natekereje kuri uyu mupasiteri, ndibaza se amafaranga yenda arayafite, afite ibintu byose bikenewe, ntameze nkatwe twishwe n'ubukene tumeze nabi nk'uko yabivugaga, ariko se n'umubiri yambaye uramuhagije. Ariko reka mbabwize ukuri, ntushobora kugira ibyiringiro mu kintu utahawe kumenya. Kristo ntagushobora kumwiga mu ishuri, Kristo arakwihishurira, Kristo uramuhishurirwa. Iyo utaramuhishurirwa umubonera muri ibi ngibi abantu bose babona, abantu bose barwanira. Ndagira ngo nkubwire uyu mupasiteri byanteye kujya gukurikira ibintu yavuze byose, ariko muri Hunga Udapfa izakurikira nzabaganiriza neza ku bintu byabereye muri kiriya giterane, kuko ndifuza gutanga impuruza, ndifuza gutabaza abashumba bakiragiriye Kristo, batangira abantu babo bareke kujya muri ministeri zibonetse zose. Hari iziyobowe n'abantu wagira ngo une sorte tout droit de l'enfer, kuko ibintu bazanye. Uyu mupasiteri yagezeho aravuga ngo, data naramubwiye ngo nabatanyubakiye inzu i Kigali, naba ngo azabatanyubakiye inzu mu Rwanda, ngo ari kunyinyubakira mu ijuru. Muribaza umuntu uyoboye iyo ministeri yarahagurutse uwo mupasiteri amaze kubwiriza. Nari niteguye ko aharagiye kubereka aho yaba yibeshyeho gatoya, ariko yahise amuhamiriza ati mwabonye umuntu, mwabonye umuntu ufite ijambo, mwamubonye. Arangije ati abashaka kujya mu ijuru, haleluya, icwe habe n'ijwi. Kubera iki? Bamaze kubabwira yuko iwaba ari inaha, bamaze kubakundisha isi ku buryo n'uwatekerezaga ko ashaka kujya mu ijuru yatangiye kubyibazaho ako kanya. Imana ibababarire. Ariko bantu b'Imana, mbere yo kwaduka mukurikira abantu ngo hadutse ministeri hari yishyushye, hariya hari amavuta ya hari yashyushye, noneho n'abajene n'urubyiruko bazanye ibintu birashyushye biri ku myaka yacu, umva, banza utekereze umenye ubuhamya bw'uwo muntu. Uwo muntu yamenyanye na Kristo ate? Ese Kristo ni ubuzima bwe? Mu by'ukuri Kristo ni ubuzima bwe, cyangwa ni ibintu agerageza? Hari n'ukuntu rega abantu baba mu bintu by'idini bazi yuko bafite Kristo nyamara bataramuhishurirwa. Ubuhamya rero, reka dusome iki cyanditswe kugira ngo twumve icyo ari cyo. Turasoma aha ngaha muri Yohana wa mbere igice cya mbere, ndahera ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa gatatu, aho Yohana avuga ngo uwahozeho uhereye mbere na mbere, uwo twumvise, uwo twiboneye n'amaso yacu, kandi uwo twitegereje intoki zacu zikamukoraho,
ari we jambo ry'ubugingo kandi ubwo bugingo bwarerekanywe turabubona turabuhamya kandi none turababwira iby'ubwo bugingo buhoraho bwahoranye na data wa twese tukabwerekwa ibyo twabonye tukabyumva umva ubuhamya ubuhamya nibyo wabonye ukabyumva aha ngaho umuntu w'Imana Yohana arahamya ngo ibyo twabonye tukabyumva nibyo tubabwira kugira ngo namwe mufatanye natwe kuko ubwacu dufatanije na data wa twese n'umwana we Yesu Kristo umuntu kubwira ko adashaka kujya mu ijuru ariho Yesu yaje kugira ngo azakujyane ntafatanije na data wa twese n'umwana we Yesu Kristo uwo muntu muhungu dapfa atakwicamo ibyiringiro by'ubugingo icyo kintu narakibonye abana babajene ngira ngo iyo ministry Sons of Korah sinzi niba ari babene Korah barimbukanye na Datani simbizi sinzi niba ari bene Korah bahe ariko iyo ministeri nabonye ngira ngo ni urubyiruko nabonye abo bana babintimide babwirwa yuko badakeneye kujya mu ijuru kuko ubwami buri kuza hano nigeze kubaganiriza kuri Ayaroni ku buyobe bukomeye bwitwa paradisimi burimo bugenda bukundisha abantu isi kandi jambo ry'Imana ritubwira ngo ntimugakunda iby'isi kuko ikintu cyose kiri mu isi nirari ry'amaso nirari ry'iby'isi n'ukwibona ku by'ubu bugingo ntago bituruka kuri data wa twese iki kintu tuzakiganiraho cyane umunsi tuzavuga kuri tema ivuga uko umukristo abana n'iby'isi tuzabiganiraho turimo tureba iyi technology tuyikoresha dute kureba ibi bintu byose bari gukora biri hamarogo yabo biri hi ibintu bitwereka ko ari ibyabo ariko se tubikoresha dute tubana nabyo gute tutabikunze tudakunze iby'isi tutabaye mwirari ry'amaso mwirari ry'iby'isi no kwibona ku by'ubu bugingo umurongo wa gatatu niwo nshaka gusubiramo ngo ibyo twabonye tukabyumva nibyo tubabwira kugira ngo namwe mufatanye natwe kuko ubwacu dufatanije na data wa twese n'umwana we Yesu Kristo ibyo nibyo tubandikiye kugira ngo umunezero wanyu be mwinshi mwene data ubuhamya bw'umukristo n'urugendo agendanye na Kristo nibyo yabonye personnellement kuri Kristo n'uburyo abanye na Kristo n'uburyo yamumenye ibyo yabonye akabyumva akabyizera uburyo yahishuriwemo bwa bugingo uburyo yamenye ko yari umunyabyaha kandi yarazi ko ari kujya mu ijuru yenda kandi yari yibereye aho ari mu kigari ngubwo ubuhamya bw'umukristo bugomba kuba burimo ibyo yabonye ibyo yumvise uburyo yahishuriwe ubwo bugingo ngo kuko ubwo bugingo nibwo Kristo Yesu kandi nibyo byiringirwa dutegereje tumaze iminsi tuganira ku ijambo rivuga kwizera uwandikiye abaheburayo ya definishije kwizera aravuga ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya yuko bitazabura kuba ariko si byiringirwa monsieur le pasteur monsieur le burundi ibyiringirwa ni inzu yo mu Rwanda ibyiringirwa nayo mafaranga ufite atumye utagishaka kujya mu ijuru ibyiringirwa ni ibiki byatumye intwari zo kwizera zihinyura ibyari mu isi byose ijambo riranambwira ngo iyo bashaka gusubirayo baba barabonye uburyo basubirayo ngo iyo bakumbura iyo bavuyemo baba barabonye uko bayisubira mu ngo ariko noneho bavuga yuko ari abashyitsi n'abimukira mu isi haleluya ngo abavuga gutyo baba berekana ko bakeneye gakondo none si uyu mupasiteri wihakana gakondo uyu muntu koko yigeze ayishurirwa iyo gakondo yigeze amenye ibyayo yigeze yandikwayo Imani dufashe Imani dutabare abagenda ukundi batwadukiriye abagenda ukundi bari hagati muri twebwe Imani duhe ubwenge bw'uko tuba muri iyi si ibyo dukwiye guhunga tubihunge ibyo dukwiye komatana nabyo tubyomatane nabyo ariko ntago ibinca kubitindamo tuzabigarukaho muri hungu dapfa iyo tuzakora ubutaha noneho nanabereka utu video duto duto tugiye turi mu bintu nahaboneye nkumirwa cyane kugira ngo tuburire abantu tuburire abana babasore abana b'inkumi abo bantu muri kwita ba dadi bene data tubaburire abo bantu ntajuru bashaka kujyamo kandi ahari kujya niho ari kukujya ya nkuko rero tugiye kujya tubana kenshi cyane hano kuri iyi channel uko Imana izagenda ibidufashamo kandi ntago ndi hano nk'umunyamakuru ndi hano nk'umuntu wahamagariwe uyu murimo ndi gukora nifuje yuko nkuko ababiri batagendana batasezeranye ndetse bataziranye nifuje kubaha gato cyane ku buhamya bwanjye ariko kandi nshaka kubutandukanya n'inkuru y'ubuzima bwanjye kuko ni ibintu bibiri bitandukanye bene data wenda bo tubana cyane barabizi hari
ikintu cy'ingora kitwa gutanga ubuhamya. Kubera ko ubuhamya bw'umuntu bubamo ibintu byinshi, bubamo abantu benshi, bubamo abarimu benshi, bubamo n'uruhurirane rw'ibintu byose uba waranyuzemo byagiye bigusunikira kuri Kristo. Ariko iyo ubutandukanije n'inkuru y'ubuzima, ubasha kuvuga nk'udahagarariye ba bantu. Rero ubuhamya ndi butange buraza kuba bushingiye ku rugendo rwanjye na Kristo, uko twamenyanye, uko twagendanye, uko namumenye. Ariko ntago mu gutanga ubuhamya ntago nkunda kwinjira mu bintu bizanamwe abandi bantu, kubera ko rimwe na rimwe mu buhamya bwawe haba harimwe abantu yenda bataranahishurirwa Kristo ugisengera kugira ngo bakizwe, bitewe n'ibyo mwabanyemo ushobora kubakomerekereza mu buhamya watanze, bikaba byatuma ubutumwa bwiza bupfa. Ndaza gusa kugaruka ku kintu kimwe, ntekereza ko niyo nabivuga gutyo nta wahita amenya uwo muntu neza exactement, ariko kuko ari ikintu kapitali mu buhamya bwanjye no mu mubano wanjye na Kristo, ntago cyo nareka kukigarukaho. Kandi kubera ko ari ikintu navuga ngo naganiriyeho n'uwo muvandimwe kandi tukirangiza neza ku bw'icyubahiro cy'Imana. Ubuhamya bwanjye rero kimwe n'abandi bose butangirana no kuvuka. Navutse nk'uko abandi bana bose bavuka, ariko mvuka ndi umukobwa umwe, mvukana n'abahungu, kandi mu gihe gitoya namaranye n'ababyeyi banjye, nabaye ari njye muto mu muryango, nza gukurikirwa n'umwana umwe nawe waje kujyana n'ababyeyi. Ababyeyi rero bamaze kugenda, bamaze gutaha, n'amateka ntashaka kwinjiramo kuko atari ayanjye jyenyine. Ababyeyi bamaze gukurwa muri ubu buzima, niho hatangiye ubuzima bw'ubupfubyi, ari bwo buzima namenyeyemo Kristo kurusha ibindi bihe byose. Ababyeyi banjye bapfuye mfite imyaka 5, nisanga mu kigo cy'imfubyi. Icyo kigo cy'imfubyi nisanzemo cyari ikigo cy'abakristo, cyari ikigo cy'abakristo. Nari umwana muto cyane, ariko nari umwana wamenye urukundo rwa papa cyane, ku buryo numvaga kuba nta muruzi ari ikintu cyari kinkomereye, donc nicyo kintu cyari kinkomereye icyo gihe. Ariko buriya mu mutwe w'umwana hari ibintu biba bitarasobanuka neza. Nibuka ko twinjira muri icyo kigo twagiraga amateraniro kenshi, habaga amakorali, twarahageze nyine ubuzima buri organiza buratangira. Ariko ijambo rimwe ntashobora kuzibagirwa baratubwiye ngo Yesu ni se w'imfubyi, ngaha urugendo rwanjye na Yesu rutangirira. Maze kubura papa wanjye yari byose kuri jyewe. Nari umukobwa umwe, urabona wa mukobwa wavutse bagutegereje rwose, wamenye urukundo rwa papa kurusha ibindi bintu byose. Papa wanjye yarankunze pe, papa wanjye yarankunze, akanjyana ku kazi. Nashoboraga kubyuka rwose nkamubwira ko atansiga akabura uko abigenza, kuko ntiyarazi kuresista amarira yanjye. Yankunze muri iyo myaka mike gusa, yarankunze cyane. Kandi noneho kuko twamaranaga igihe kinini, aho yabagari hose nabaga mpariyo yabagari mu rugo, yari yaranyigishije ibintu byinshi. Nari nzi inyuguti zose, nari nzi kubona umubare nkamenya ko ari rimwe, ko ari kabiri, ko ari gatatu. Kubw'ibyo ngeze muri icyo kigo batubwiye ko Yesu ari we papa wacu, numva nahise mbisamira mu kirere birumvikana. Numva ko nubwo burya papa ntamuruzi mu mutwe w'umwana ahita yumva harari nk'ibintu bisanzwe bibaho ko umuntu ashobora guhindura umupapa, ariko numva garore y'umupapa ari yayindi papa yari afite mu buzima bwanjye. Aho rero kuko nk'uko nabibabwiye cyari ikigo cy'abakristo, habaga amabibiliya ahantu hose, wajyaga mu cyumba ugasanga bibiliya, muri refe habaga bibiliya, hose habaga bibiliya. Nibuka ko nararebaga cyane, naritegerezaga, nkabona iteka iyo bagiye kutubwira iby'uwo Yesu wabaye papa wacu, barebaga muri Bibiliya. Nanjye icyo gitabo rero ndagikunda koko. Bakareba muri Bibiliya bagasoma, nkumva barasobanura ibya Yesu. Naho natangiriye gusoma Bibiliya nari ntaratangira na primeri, hanyuma nkajya mfata, nari nzi A, nzi B, nzi C, nzi iki byose. Nkafata nka Bibiliya nkareba undi mwana mukuru uzi gusoma mu kigo, nkamwereka, nkamubaza nti se iyo A iri imbere ya ha imeze gutya basoma gute, yagenda mbwira. Nuko natangiye gusoma Bibiliya, natangiye rero primeri meze nk'uwamenye gusoma n'ubundi, kuko Bibiliya nari nyigerereye nyisoma. Icyo gihe twatangiriraga imyaka 7,
ariko jyewe natangiye mfite imyaka itandatu, donc bajyanye abana bashya gutangira, nanjye ndabiririra cyane kandi mpuruva ko nari umwana washoboraga kwiga, kuko nibyo nari nzi gusoma, nibyo twari tugiye kwiga n'ubundi nibyo najyaga nsoma aho ngaho. Hanyuma rero ubuzima bwanjye buba butangiriye aho ngaho, ntangira gusoma ibya Yesu, ndabikunda ndabikunda, najya nsoma aya magambo nkumva ndayakunze, ariko cyane cyane nkayakundira ko uyu Yesu namenye ko ari papa wanjye. Ubuzima rero bwarakomeje, igihe kiza kugera tuva muri icyo kigo turataha tujya mu rugo iwacu. Hanyuma burya Imana igira ukuntu igukurikirana, irimo ikwigisha gahoro gahoro nawe utazi ibyo ari byo. Ibyanditswe nari nzi icyo gihe ntabwo byasobanukaga mu mutwe wanjye neza, ariko ikintu cyose nasomaga numvaga ko kiri kumbwira kuri papa, kuko mu gihe abandi babona Bibiliya bakayibona nk'igitabo, njye nari nkizi nk'igitabo kirimo ibintu nsoma nkamenya uwo papa neza. Kuko somehow nari naramaze kubona ko nubwo Yesu ari papa ariko ntago ndamubona, ntiturahura, sinakubwira ngo ni mugufi, sina mu by'ukuri ishusho ya Yesu muri njyewe yari nk'ishusho ya papa. Uko nari nzi papa wanjye nuko numvaga Yesu asa, nuko numvaga ameze, ariko nkumva kugira ngo mumenye birasaba ko nza komeza gusoma kiriya gitabo. Ubuzima rero bwarakomeje, turataha tugeze mu rugo, yari inzu nini cyane, haza kuza umuntu gukodesha. Uwo muntu ahita atangirira mu itorero muri salo ry'iyo nzu y'iwacu yakodeshaga. Iryo torero rurumva n'undi riri mu rugo riri iwacu, ntibinsaba no gusohoka, yenda n'uruhushya rwo kujya nsohoka ngo njye gusenga rwashoboraga kutaboneka, ariko noneho urusengero ruhita ruza mu rugo. Uwo mugabo Imana imuhe umugisha yaragiye atuzanira udutabo twinshi twinshi twinshi, utwo dutabo twitwaga Kera Habayeho. Utwo dutabo buri kamwe kose kabaga karimo inkuru ya Bibiliya, kamwe karimo inkuru ya Dawidi, akandi karimo inkuru ya Mose, inkuru ya kanaka, buri Kera Habayeho yabaga irimo inkuru y'umuntu. Nuko nizi inkuru zo muri Bibiliya nasomaga, urabona niyo usoma Bibiliya uri umwana, ibintu byo mu Isezerano rya Kera haba harimo amagambo arimo agukomplika. N'ubundi nisomeraga amavanjiri, nkisomera ibyo ba Pawulo banditse, iyo najyaga mu Isezerano rya Kera sinumvaga neza ibyo ari byo. Hanyuma utwo dutabo nta nkuru n'imwe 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 yo muri Ancien Testament itari turimo. Utwo dutabo ndadusoma twose uko yatuzanye, noneho ngenda ntangira kumenya neza inkuru zo muri Bibiliya. Muri Kera Habayeho rero bari bafite ukuntu batanga inkuru, ariko bigasa naho bari kuyihuza bakagwa inkuru yose ya Dawidi, ariko somehow bakaza gushaka ukuntu bashyiramo Yesu ku buryo wumva aho bihuriye. Rero nuko natangiye kumenya inkuru zo muri Bibiliya ndazikunda, ariko mu mutwe wanjye Yesu akiri wa papa wanjye nyine. Uko nari nzi papa wanjye mu mubiri nuko nari nzi Yesu, numvaga tout simplement, nta nubwo icyo gihe nari ntarasibisa ubupfubyi ku buryo nakubwira ngo narabyumvaga yuko ndi impfubyi. Kuko umunsi wa mbere nkimenya ko ndi impfubyi nabimenye banambwira ko Yesu ari se w'impfubyi. Rero icyo gihe numvaga se impfubyi ni iki, kandi numva dufite papa, donc ni ibintu ntari narigeze numva. Ya ubuzima rero bw'impfubyi ngira ngo nta wajya kubujyamo. Amateka yaranze abana b'impfubyi yagiye ataba meza kuri benshi, nanjye ntago yari igitangaza, ariko nk'uko nababwiye ntago ayo mateka ariyo nshaka kwinjiramo, ahubwo ndavuga gusa ku buhamya bwanjye n'umwami Yesu n'urugendo rwanjye twagendanye kugera nyimenyesheje. Rero nagumye muri ubwo buzima nkajya nteranira muri iryo torero ryabaga iwacu mu rugo, ryari ritoya ariko rigenda rikura, riza no kwimuka rijya ahantu kure. Rigiye ahantu kure rero biba ngombwa ko ndeba iyindi eglise iri aho hafi, nyijyamo njya muri korari njya aho ngaho nyine. Ubwo ndi gukura ntabwo nkiri ku myaka itanu, ibyo bintu byose bishobora kuba byaratwaye imyaka. Ubwo aho ngeze muri iryo torero nshobora kuba mfite nk'imyaka 11 cyangwa 12, 11 12 gutyo. Icyo gihe rero njya muri iryo torero, koko singiye kubabeshya, Yesu namukundaga nta buryarya na buke buri muri jyewe, ariko nkamukunda mu nyungu zanjye, kuko numvaga ko niwe data. Ntago nigeze ntekereza kuri Yesu nkaho hari icyo mugomba, namutekerezaho nk'ungomba byose nk'uko umubyeyi agomba byose umwana. Ntago nubwo namukundaga ntyo, namukundaga urukundo, umwana w'umukobwa, umukobwa umwe mu muryango akunda papa we, kandi noneho
uko kuntu namukundaga byari personnel, numvaga nta muntu ushobora kwinjira muri relation yanjye na Kristo ngo byemere, kubera ko no mu rugo nkifite papa wanjye, iyo twabaga turi twenyine no kipaga place yose nta muntu natumaga yinjira, yari espace yacu twenyine. Uko rero niko nakomeje kugendana n'umwami Yesu, numva ari data, ariko ibirenzaho ibyo mugomba, ibyo azaduha, ibyiringirwa dutegereje, nta kintu na kimwe nari mbiziho, kandi nta hantu nari narigeze mbyumva. Nguma rero mu itorero nkora umurimo w'Imana, mba umuririmbyi, njya muri Sunday school nk'abandi bantu, ubwo ibyo byose ntago nagiye mbivugaho, ariko rero dore imbarutso yo gukizwa kwanjye aho yatangiriye. Ntago nzabyibagirwa, itorero nasengeragamo twari dufite igiterane cy'icyumweru cyose, hanyuma mu kugisoza ku cyumweru twari dufite umushyitsi yitwaga Munongo, ni umugabo wo muri Congo waturukaga mu itorero rimeze nka ADEPR yo mu Rwanda. Uwo mugabo witwa Munongo, mu gusoza igiterane twari dufite iteraniro mu gitondo na nimugoroba premidi dufite iteraniro, uwo mugabo yaraje hari ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2003. Icyo gihe ubuzima bwanjye bwarahindutse burundu, kuko uwo mugabo yaraje atubwira Yesu numva sunsanzwe nzi. Umugabo atubwira agakiza n'umugambi w'agakiza. Umugabo atubwira ko Yesu ntago tumufite kubw'ubu bugingo gusa, ahubwo tumufite kubw'ubugingo arimo atujyanamo. None ariko adusobanurira abantu abikiye ubugingo abaribo nkumva sindimo. Adusobanurira agakiza icyo ari cyo. Numva ibyo bintu ndaho ndu muririmbyi ndi mu Kigali ntabyo nzi. Agakiza ni iki, umuntu akizwa ate? Jyewe naherukaga barambiye ko Yesu ari papa, mfatiraho turagenda ngo ni papa. Turashumika Yesu na Clarisse ni papa n'umukobwa, ariko ibirenzaho umwakirute ukizgute. Kandi mu itorero nasengeragamo, mwibuke ko mu matorero yose barabwiriza barangiza bagahamagara bihana, nahoraga mbona bajya kwihana ariko numvaga jye bitankonserina, numvaga ntarimo kuko ndi umukozi w'Imana, ndi umuririmbyi, yo ndi umwana mwiza nta kintu ntwaye, nkumva nyine ibintu ni haleluya amen. Ariko dore umugabo ngo araza akadusobanurira agakiza, yadusobanuriye agakiza, numva agakiza ndakumvise, adusobanurira agakiza. Ntago nta nubwo nibuka niba ari amagambo yakoresheje, ijambo ry'Imana riravuga ngo ariko se bamwizera bate bataramwumva, none se bamwumva batari ntawe ababwirije, icya gatatu babwiriza batari ntawe abatumye. Hari igihe tuba mu Kigali, tukaba mu Kigali cy'imirimo dukorera Imana, tukibwira ko dukijijwe, ariko icyo gihe nahishuriwe ko ntigeze menya Yesu. Uretse kuba rya jambo rivuga ngo Yesu ni se w'imfubyi, ndagira ngo nkubwire ngo iri jambo ni imfubyi zitakijijwe zitajya mu rusengero zirarivuga. Yesu yambereye ya mana igusha imvura ku babi no kubeza, ambera umwizerwa ariko kandi ntaruwe, ambera umwizerwa kuko Imana igusha imvura ku babi no kubeza ariko nari ntaramumenya. Icyo gihe umugabo yarabwirije, mbona ububi bwanjye bwose burimo buritere sharije imbere yanjye, kandi ubwo ndi umwana w'imyaka 13-14. Yebaba we, hari ukuntu umuntu akubwira agakiza ukumvura mutusohotse aho hantu utihannye? Yaravuze ndarambirwa, nkajya mvuga nti arasoza ryari ageze ku buryo none nk'umuntu yakakira, arasoza ryari? Kuko numvaga ari ubwa mbere ibyo bintu mbyumvise, numvaga bidashoboka ko kukakira ari ukujya imbere ngo usubiremo ya magambo mpora mbona abantu basubiramo, kuko naravugaga nti yaba ari ibi ngibi ababibabwiye nanjye biba byarankozeho nkajya kuyasubiramo. Ariko yarabwirije ndarira mbiri ibyuya, umugabo avuga Yesu, numva menye Yesu. Ageraho ntangira no kutamwumva, ndatwarwa ndatangira ndasenga, ndamubwira nti Yesu twagendanye ntakuzi, ndakwinginze uyu munsi ubwo nkumenye nyihishurira kurushaho, ndakwinginze nyakira. Noneho numvaga adashobora no kunyemera, kuko hari ukuntu uyu mugabo yavuze Yesu no kwera kwe, nsanga sinatinyuka gukandagira ahantu Yesu ari. Ariko aza gusoza avuga ijambo riri muri Tito,
ibice bibiri rivuga ngo ubuntu buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse, avuga ibyo butwigisha, arangije ahumuriza abantu twese twa ngira ngo hari nayo ndi no kurira cyane abantu bari kubibona, avuga ukuntu abantu bose bakozweho bahangayikishijwe n'ibyaha byabo ubuntu bw'Imana bubazanira agakiza bwarabonetse, aduha ihumure, aratubwira ngo nidukingura imitima yacu twakire ubwo buntu, niduhaguruka dufashe gusenga. Niba nibuka neza nta n'ibintu yadusubirishijemo, twagiye imbere nta kindi kintu nongeye kumva, nahamagaye ubwo buntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza. Mbwira Imana nti buntu bw'Imana ndakwinginze buri imbere bunzanira agakiza, kuko menye yuko nagendanaga na Yesu nk'uko agendana n'imfubyi zibabaye ariko zitamuzi, nk'uko agusha imvura kubabi no kubeza. Ariko uwo munsi nafashe icyemezo cyahinduye ubuzima bwanjye. Icyo gihe nibuka ko twarangije amateraniro, abantu bagombaga gutaha bakitegura bakagaruka mu giterane, sinabashije gutaha, nari ndi mu marira, njye inyuma ndarira ibyaramarira, noneho yuko ndi umunyabyaha bihinduka amarira yuko noneho nabashije kwakira bwa buntu. Njye inyuma nshima Imana ndavuga Mana nagukoreye ntakuzi, ariko uyu munsi noneho ndakumenye tugiye kugendana, nsabira wa mukozi w'Imana umugisha atari no kunyumva, ndavuga Mana yanjye uyu muntu utumye mpishurirwa agakiza uzamfashe tuzaraganwe gakondo. Nuko rero nahishuriwe Kristo binyuze mu kumva, kuko kwizera kuzanwa no kumva, binyuze mu gusobanukirwa agakiza icyo ari cyo, binyuze no mu ijambo ry'ukuri rya Yesu Kristo, atari imigani y'abantu, atari ibitekerezo by'abantu. Urabona hari ukuntu abantu bajya batwarwa batangira kubwiriza ugasanga ingero atanga ziruse cyane focus ya rya jambo. Ndabinginze bene data, mumenye neza ko igihe ufasha kanyu uri kubwiriza hari umuntu wicaye utegereje ko umubwira uko yakwakira uwo Yesu gusa, kuko aremerewe n'umutwaro w'ibyaha bye. Rero uwo munsi umwami Yesu yaje mu buzima bwanjye, kandi mwemerera ko agiye kubuyobora, mwemerera ko tugiye kugendana. Kuva uwo munsi tutangirana urugendo, kandi ndamushimira yuko yambere y'uwo kwizerwa. Nguko rero ukuntu namenye umwami Yesu. Ariko nk'uko mu marorasiyo yose habaho de oye deba, mu kumenya umwami Yesu ntabwo ibintu byose byabaye parfait, kuko nari nsanzwe muzi nka data gusa, ariko noneho mumenye nk'uzananduhura, mumenye nk'uzana mu bugingo buhoraho, mumenye nk'uzanankura muri iyi mibabaro, mumenye nk'uwaje kugira ngo nzaragwe agakiza. Ntangira kwiyenteresa ku byasezeranijwe, ku byiringirwa dutegereje. Ariko uko nagendanaga nawe, niko na Satani yakoraga ibishoboka byose kugira ngo amagarike muri urwo rugendo, akanyereka uburyo Yesu atari uwo kwizerwa, nkageraho nkabona yambeshyaga Yesu n'uwo kwizerwa cyane. Mu by'ukuri mu mutwe w'umwana ugeze no muri iyo myaka y'ubujene, hanyuramo utuntu twinshi cyane, ukagenda ukora udusene ukavuga ko si ubukoko. Ibi bintu nizeye nibyo, ibi bintu nizeye byaba ari byo nkaba ndi muri ubu buzima. Ariko ijambo rikambwira ngo abababazwa mwese nk'uko Imana ibishaka, nimubitse uwo muremyi wo kwizerwa ubuzima bwanyu, ubugingo bwanyu mukomeze mukore neza. Nibuka nyuma y'icyo gihe hari igihe ubupfubyi bwandiye, njya muri krize ntashobora gusobanura, ariko icyo gihe umwami Yesu anyereka ko nubwo jyewe ntari uwo kwizerwa, wahora ari uwo kwizerwa. Kubera ko icyo gihe navuga ngo nahuye n'ikibazo ntashaka kuza kugarukaho hano, nahuye n'ikintu gisekuwa ubuzima bwanjye cyane, numva noneho ndabirambiwe pe, numva ndabirambiwe, sinkishoboye kubisiporta, ntago bishoboka. Nari narigeze kubona aho umuntu yiyahura anyweye sumu ya panya, kubw'amahirwe tumugeraho cyangwa se tubimenya yari yiyahuriye iwacu mu rugo, tumugeraho bitarakora cyane, bamwirukankana kwa muganga baramurutsa bagira bate ararokoka. Ariko icyo gihe nari nabonye uburyo sumu ya panya ari sawa cyane kuri ya feri, nari nabonye uburyo sumu ya panya ikozaho, kuko bamutwaye wagira ngo amara yose ari kwikekagura ameze nabi mu nda ari kuvuza induru. Ndavuga nti sawa rero, mbwira Yesu ntumva, genda birambiwe, ibintu by'amapromise ntari kubona nonaha ibyo bintu. Kandi ikintu cyari cyambayeho nabonaga ari uko Yesu yarangaye, numvaga atari jye warangaye, numvaga ari Yesu warangaye, kuko iyo aba atarangaye numvaga kitari bumbeho. Ndangije rero ngira umubabaro udasanzwe, ngira umubabaro mwinshi, mfata icyemezo gikomeye cyo gushyira iherezo ku buzima bwanjye.
sinzabyibagirwa nari mfite amafaranga buri abana bagira utuntu tw'udufaranga aba wabonye uduceri hariya hirya no hino akari Jean de Poche wasaguye nakugendekeye mu isoko ndagenda ngura umuti wica imbeba umuti witwa sumu ya panya ndayifata neza byiza ndayimanukana ariko umuti mungira inama erega bwari buke ari bonane hari ro 30 umuti mungira inama uti mbere yo kubikora ibuka urugendo wagendanye n'umwami Yesu nibura uje kumusezera naramanutse ku nzira itaha hari hari urusengero rwa restoration rukiri kubakwa ariko barusengeragamo ninjiye muri urwo rusengero mfata yasumu ya panya yanje cyo ariko ubunjya mbyibuka nkavuga simana kuki abantu bata icyo gihe urusengero rwari rwuziye no hejuru iyo haza kuba abantu bafite ishurirwa baba barampagaritse ariko narinjiye urumva umuntu uri muri icyo kibazo nta n'ikintu abantu baba bakikubwiye ubanyuraho pasteri mucaho siho nasengeraga dayeri nuko ari rwo rusengero rwari ku nzira intahana pasteri mucaho aba mama bari baraho barimo bategura veya nijoro mbanyuraho ndinjira njye ahantu pembeni mu nguni nkuramo yasumu ya panya yanjye nyishyira hasi nyipfukamaho ndangije ntangira gusenga urumva satana aragushuka akakwereka kuri mwiza hari kurusha na Yesu akakwereka kutaramuhemukira akakwe kandi sesha ibintu umwami Yesu aba yihangarira mu buzima bwacu wabigarura mu byukuri wafata Yesu akamukura gato mu buzima bwawe nibwo wamenye uwuriwe ndangije ndagenda mfukama kuri yo sumu ya panya ndamubwira nti mwami Yesu naragukunze uranyanga mwami Yesu nakubereye umwizerwa sinarekiye aho kugukorera ubu ndabiseka kuko ari pasi ariko icyo gihe nari ndi mu mubabaro uteye ubwoba mbwira umwami Yesu nti rero ikintu kimwe nje kugusaba iki nibura cyo ukinyemerere umbere umwizerwa set foisi nanjye rwose urabungiriye neza ndajyana souvenir nziza ndamubwira nti cyambere urabona imari mfukamyeho hano ndakwinginze umbabari rikore neza ndayisengera kugira ngo itaza kubivanga ikore neza kandi ninkugirira nk'umugisha umbabarire ngende bitanyuze mu mubabaro mwinshi ndamubwira icyifuzo cya kabiri kuko jyewe ibintu by'Imana ntago byigeze bimbera umugani ikintu cyose nabaga narasomye mu ijambo ry'Imana nakizeraga nk'ukuri ku ijambo ry'Imana ndangije ndamubwira icyifuzo cyanjye cya kabiri nti mwami Yesu ndabizi yuko hazabaho igihe ukazura abapfuye bose baba bapfiriye muri wowe na tarapfiriye muri wowe nje kukwisabira umbabarire niba wibuka ko nigeze kukwita data niba wibuka ko nigeze kukuririmbira niba wibuka ko nigeze kubwiriza ikintu niyo cyaba ari kiri mu bwana niba wibuka ko hari ikintu kiza nakugiriye ndakwinginze uri Imana ishobora byose byagushobokera ukibagirwa ko higeze kuba umuntu witwa jyewe byagushobokera ko uri Imana ishobora byose ukanyibagirwa burundu ku buryo mwizuka ry'abapfuye jyewe ntazazamo ndamubwira nti mwami icyo ngiye gukora ndabizi yuko ntashobora kuzukira ubugingo buhoraho nzazuka ugiye kundimbura noneho wambabarira nibura mu rupfu rw'ukambera umwizerwa ukambabarira ukibagirwa ko nigeze kubaho n'iryo sengesho ryaririnjanye muri urwo rusengero ndarisenga mfukamye kuri ya mari yanjye ndangije ndahaguruka ndagenda njya mu rugo Ngeze mu rugo nabibabwiye ko hari bwacyagari bonane abantu bakuru bose mu rugo bari baragiye muri vacances nari impari genyine n'umukozi na musaza wanjye nkurikira hanyuma ngeze mu rugo ikintu cyabaye nasanze bahishije batetse ubugari ndabufata njya mu cyumba cyanjye negekaho ntago nabaye nta rufunguzo rwabagamo ngo ndakinga negekaho ndangije rero mfata nabonye ikintu kinuka mfata wa muti wanje ndangije ngusuka mu byo narindi kurya ariko umunuko wabyo wose narindi determine ku buryo ntacyari kumpagarika ndabirya ndabimaramo korwa bishaka kugaruka ariko ndabirya ndabimara numvaga nta kintu na kimwe gishobora kumpagarika ikibazo rero cyaje kumbaho nuko uriya muturanuka cyane byaranutse cyane birasohoka bigera hanze umuvandimwe nabibabwiye wari uhari nkurikira arabyumva aratabaza abaturanyi baje bari abantu
reka ndeke kubavugaho abo twari duturanye baraza basanga ibyo nakoraga nabirangije ariko niba ari imana yashaka kumpamiriza kwidakinishwa niba ari imana yashakaga kumpamiriza iki nabo ubwabo ntibagize ubwenge ngo hagire umusigara ncunga bose bahise bahahamuka baracicikana bacaho bajya kunshakira amata yo kugira ngo nyine nuko bari babizi ko uyu muntu yari y'uburuzi bamuhamata uko bakagiye bose rero nanjye nahise nsohoka mu rugo niciraho ndavuga nuko biri kose hari ikizu twari duturanye kituzuye bajyaga bavuga ko kibamo ingwe niyo mpamvu nta n'umuntu wari gutinyuka kuza kuhanshakira kuko bumvaga ko ntashobora kwinjiramo njyamo numvaga nihaze niyo nayo nayihasanga nayipfukamira ntimira bataramfata barangije baragenda bagarutse pyo basanga naciyeho nanjye nguma muri cya kizubwo uko byagenze mu rugo simbizi bararambiwe batambonye barigendera njya muri cya kizu ndategereza se ndaribwa ryari monda reka da ese mu muhogo haratangira guharatuka ryari reka da ibyo biryo nabiri yari nka saa saba saa munani muri cya kizu saa cyenda muri cya kizu saa kumi ni ndavuga se ibintu biri kumbaho nibikira kandi ubwo nayibiri mpitanywa amazi menshi cyane kugira ngo bimanuke byihuta ntegereza ko no mu gifu handya shwi mburi kintu na kimwe ndaheba ntihagira ikibazo na kimwe ngira aho ndambiriwe ndataha nsubira mu rugo ndagenda nta nuwongeye kubivugaho urumva twari abana icyo gihe nuwo nakurikiraga yari umwana umukozi ntiyari azi niyo biva niyo bijya nigira mu cyumba ndaryama ariko numva uko biri kose ari rya sengesho nasenze ngo ninkugiriraho umugisha mfe ntababaye numvaga ari ryo riri gukora ndavuga niba uri imana itegereje ko nsinzira kugira ngo ibe ariho ibirangiriza cyakora mbonye ko ari ikintu ukora warangiza ntuhite upfa byampaye ibyiringiro ko na bwa bugingo nabubona ndavuga nti imana ndabikoze none ndagushimiye kunyongereye utunota noneho mvuye muri cya kizu natangiye gusenga ndiyeza mbwira imana mana umbabarire rwose byananiye nabuze kwihangana ahari se nahubutse noneho nihindura umwana mwiza ndihana cyane kugira ngo nzazukire ubugingo buhoraho bene da narategereje ko ngira ikintu mba ndaheba bigeze murabizi yo buri buke kuri bonana ahantu henshi baba bari mu miziki iwacu rero twagiraga uwo muco iyo bamaraga kurasa umwaka abantu nk'umuntu umwe yarasengaga ubundi tugahita bashyiramo imiziki abantu bakabyina bukarinda buke ubwo rero narategereje numva abandi batangiye kubyina ndaho ntarakorora ntaritsamura nta kibazo ndagira yewe ndavuga nti hano imana iranyemeje yenda hari ndabe buriya iragira ngo ndebe uko uriya mwaka usa ariko bene data kugera uyu munsi ndacyategereje ntacyo byigeze bikora imana yabitesheje agaciro kugira ngo inyigishe ko ijambo niryo ritubwira ngo umwami yesu yanesheje ufite ubutware bw'urupfu yamwivuze hejuru ku bw'umusaraba yagira ngo inyereke ko uretse n'ubushake bwanjye uretse n'ubushake bw'iki n'urupfu itarwemereye ntacyo rushobora kuntwara kandi ibyo bintu byaramfashije mu muhamagaro wanjye kuko iteka iyo nagiraga ibikangisho nibukaga ko hari igihe ninjiye no mu rupfu ndani urupfu narwo rurantinya rwanga kuntwara kuko ugomba gutegeka ko ndusanga yari yabihakanye ntago cyari icyo gihe rero ubwo buhamya bwambereye igitsikamutima gikomeye ndihana nsaba imana imbabazi nyibwira ko nahubutse imana irambabarira kandi koko turakomezanya hanyuma rero reka nihute gatoya naje kurangiza amashuri ya segonderi muri wa mwaka wo kwicara wambereye umwaka w'ibitangaza ari bwo buhamya ngiye gusorezaho bene data urugendo tugendana n'imana hajya hazamo amaho hakazamo amaba ariko ijambo rirambwira ngo umukiranutsi wanjye naho yagwa karindwi uwo munsi naguye umunsi umwe gusa mpitambyuka ariko noneho ndagira ngo mbahe ubuhamya ndangije segonderi ukuntu naje kudesida noneho kristo ndamubwira nti turananiranywe biranze ndamusezera ariko nabwo birananira kuko yari mwinshi muri jyewe navuga ngo ni umuntu umwami yesu nari naramumenye kuva mu buto bwanjye kandi ambera very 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 real ku buryo kera najyaga ntanga ubuhamya n'abantu bakumva ibiganiro naganirizaga umwami yesu bakumva kuko bo kuri bo yenda yesu ari wa wundi abusitire wo mu nyuguti wa wundi bavuga kenshi ariko batitondera imibanire yabo nabo ariko byose biterwa n'uko wagiye umumenya hanyuma rero ndangije segonderi naje guhura n'ikintu cyantunguye cyane
n'ubundi ku rusengero nasengeragamo haje umuntu w'umukozi w'Imana, hari hari igiterane cy'iminsi itatu. Icyo giterane kiraba uwo muntu w'Imana akinjira mu rusengero, narababaye cyane kuko nyuma y'icyo gihe nongeye kumubona yarabaye undi muntu asigaye asa n'abandi bose. Ariko uwo munsi yambereye muri iyo periode yaje muri icyo gihe yatubereye umugisha ukomeye abantu bari bari aho hantu. Uwo munsi araza muri icyo giterane akinjira mu rusengero, bakimuha akanya ko kuvuga arampagurutse aho nari nicaye, arambwira ati wa mwana w'intangajwe no kugusanga muri uru rusengero. Ati Imana yampaye ubutumwa bwawe, ntago yari umunyarwanda, ati Imana yampaye ubutumwa bwawe irakunzanira mwiyerekwa nkumaranye igihe, ati irangije irambwira ngo ngiye kuzagutuma mu Rwanda kugira ngo ujye kuvugana n'uyu mwana. Hanyuma anjyana imbere agira ibyo ambwiraho, pasteur wanjye aravuga ati uyu mwana ntakicare, Imana yaramuhamagaye izamukoresha ibikomeye, ibintu nk'ibyo nyine bijyanye n'ubuhanuzi. Arangije uwo munsi aransengera arambwira ngo ninjye kwicara, njya kwicara. Bukeye arongera arampamagara anjyana imbere. Icyo gihe niho yampanuriye amagambo akomeye, arambwira ati ibyo nakubwiye ejo byose urabyibuka, ariko muri byo ntago ndaguha message yawe Imana yampaye. Ati kuko naraye nkurebye mu maso ndakwitegereza mbona umeze nk'ufite ubwoba kandi mfite message ikomeye yo kukubwira. Ati nagusengiye kugira ngo umwami Imana gukomeze aguhe umutima wo kumva ubutumwa yampaye. Ati niyo mpamvu nguhagurutsa, ntaraye mbonye imbaraga zo kubikubwira. Ambwira ko yagira ngo abanza nsengere, arangije arambwira tumva wa mwana w'umukobwa we, Imana yo mu ijuru yarambwiye ngo ni nkubona izantuma muri iki gihugu ngo nze nkubone, ngo kandi ni nkubona nzakubwire ngo izagukoresha imirimo irenze iyo utekereza mu mutwe wawe, izakorana nawe mu mahanga menshi atari kumva icyitonderwa. Ati Imana yarambwiye ngo nubwo izagukoresha kandi igakorana nawe, ngo ntago igikorana n'abantu bakomeretse, ngo kuko iyo umuntu akomeretse nawe arakomeretsa, n'ayo magambo yabimbwiyemo. Njyewe rero muri uko nteye mu buzima busanzwe, ndi umuntu utinda kubona ko ushobora kuntuka nkatinda kubyumva, nkazabyumva havuga se harya iki kintu yarakimbwiye. Nibyo bikomere rero ibyo bintu byose nari naranyuzemo muri ubwo buzima bw'ubupfubyi, ni nacyo nababwiye nza kubabwiraho gato gusa, nabwo ntinjiye muri detaye nyinshi kuko cyo cyabaye ishingiro ryo guhamagarwa kwanjye. Muri ubwo buzima bwose nabayemo hari haranyuzemo ibikomere byinshi bitandukanye, ibikomere bimwe biteye ubwoba, ariko kuko ari ibintu byinshi biba byarakubayeho uri umwana, hari igihe utumva agaciro kabyo, ariko Imana iratuzi, Imana iratuzi. Uwo mugabo yarakomeje arampanurira arambwira ati humura, uzubaka urugo, uzaba umubyeyi, kandi Imana izaguha urugo rw'umugisha. Atariko ntago Imana izakubakira urugo ukomeretse, kuko nurujya mukomeretse uzakomeretsa, ngo ntago Imana izaguha umugisha w'urubyaro ukomeretse, kuko n'ubu ugikomeretse uzakomeretsa. Arangije arambwira ati siba mu mutwe ibyo bitekerezo ufite ngo ntago uzashaka umugabo, uzamushaka kuko ari Imana ibivuze. Ubwo natangiye kwinjira mu cyo yari ari kumbwiraho mu by'ukuri. Arangije arambwira ati uzamushaka kuko ari Uwiteka ubivuze. Atariko icyitonderwa, ibisigaye byose genda wicare, amateraniro narangira usigare, ndaguha detaye z'ikimana yambwiye ugomba gukemura kugira ngo ikomore ibikomere. Iteraniro ryose ni nkaho ntarikurikiye. Iteraniro ryose sinari impari, abantu twasenganye muri Assemblée de Dieu bashobora kubyibuka. Icyo gihe yari umuntu w'Imana witwa Kitambala, nawe yari umukongore. Icyo gihe yaje ari mu bwiza bw'Imana buteye ubwoba, ariko natangajwe n'inshuro yakurikiyeho nongera kumubona. Ubutumwa bwarahindutse, imvugo yarahindutse, ibintu byose byarahindutse. Binyigisha ijambo rivuga ngo nuko namwe abahagaze mwirinde mutagwa. Ibintu byose birashoboka ko uyu munsi wakoreshwa n'Imana mu kuri no mu mwuka, ariko kwa kuzamurwa uzamuriwe muri bene so
Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu nti mwakabyaramwe abakorera Imana hagati yanyu nibazamura nimuzamure Kristo uri kubakoresha kubera ko abantu barakuzamura bakakunaganika hejuru iriya bakugezayo bakarekura wowe ugahita pum ugwa muri shite libre wagwa muri shite libre ubugingo bwawe burahakomerekera cyane abantu muri kubona bagenda bigisha ibintu bitajyanye suko batigeze bakorera Kristo mukuri no mu mwuka ahubwo bagiye bagushwa n'ibintu bizanwa n'umuhamagaro no kuba wagize umuhamagaro abantu bishimira rero bantu b'Imana mureke dufatanye kurinda imihamagaro ya bene data bakorera imihamagaro yabo muri twebwe bakorera umurimo hagati muri twebwe iyo ufashe umuntu ugatangira kumwita daddy ugatangira anyway reka ndeke kubyinjiramo ndi gutanga ubuhamya bwanjye uwo muntu w'Imana rero amateraniro yararangiye ndasigara nkuko yabinsabye maze gusigara arambwira ati nakubwiye kuzuba ku rugo aturabyemera ndamwihorera ati nakubwiye kuzaba umubyeyi ukabyara abana kandi abo bana uzababyara mu nda yawe urabyemera ndamwihorera kuko nari mfite impamvu zanjye bwite ndi convinced ko ntashobora kwimaria arangije arambwira ati nushaka kunyihorere impamvu uri kunyihorera ndayizi ati ni nayo mpamvu imbesheje ahangaha arambwira tariko umuntu watumye ufata icyo cyemezo mu buzima ntago ndi bubyinjiremo cyane umwami Imana yanyeretse ko mubana mu nzu ati none data yambwiye ngo ugende ubimubwire n'akanwa kawe umubabarire arambwira ijambo rikomeye arambwira ngo umutima wawe ntago ari gereza ufungira amabanyabyaha mubohora ugende agende kandi umumenyeshe ko wamubohoye ubwo ibyo yambwiraga byose nari maze kubyumva mu magambo make ni ibintu biba ku bana b'abakobwa cyane cyane badafite iyo protection udafite ababyeyi bakurinze n'iki byose hari byinshi bibabaho kandi iwacu twahabaga turi abantu benshi cyane abakuze abakuzine ariko twese twari abo muri famiye niho rero nagiriye icyo kibazo kandi ndi umwana muto yamfite imyaka hagati y'umunani n'icumi kandi bimara igihe kinini kandi narabwiwe ko ntashobora kubivuga nta muntu n'umwe nigeze mbibwira naragiye mbana igikomere mbana ikibazo nari ndimo nkajya ngira infection nkaceceka kandi noneho no muri cyangiye cya infection ntazi niba ari bungirira impuhwe naba ndyamye nijoro nkumva umuntu arimo arinjira mu buriri bwanje murabyumva nyine ibyo ubwo buzima umuntu aba yaranyuzemo ariko Imana yo mwijuru integeka kugenda nkamubabarira kandi nkabimubwira mu byukuri hari ibyemezo ufata ntubashe gukora linking umenye igituma ubifata gye mu buzima nari nzi ko ntazashaka umugabo ariko sinashoboraga guhita nkora linking ngo ngende nsubire muri ibyo bintu byose nanyuzemo kuko iyo burya biri kugenda gutyo muri ubwo buryo hari ubabare bikuzanira mu buzima umuntu abari kukudezimaniza abari kukwambura umubiri wawe nawe ubwawe wumva umubiri wawe utawukunze hazamo ibibazo psychologique hakazamo ibibazo by'umubiri bwite ni ibintu byinshi rero byatumaga numva icyo cyemezo naragifashe ariko ntashobora gukora link uwo mugabo niwe wampurije ibintu arambwira ati nushaka kunyihorere igituma uri kunyihorera ndakizi data yakimbwiye ubwo rero atangira kumbwira izo scene zabaga arangije arambwira ati kandi data arambwiye ngo niba ushaka kubona ubwiza bwe ugashaka kumubona mu cyubahiro cye ugende ubabarira uyu muntu kandi ubimubwire inshuti zanjye zigiye zitandukanye zishobora gutungurwa kuko mbere yuko ni Maria ni ibintu ntabashaga kuvugaho ubu ngubu impamvu mwumva ntari kujya muri detaye ntagara uko ntabasha kubivugaho mbasha kubivugaho rwose kuko data yarambohoye kuri icyo kintu ariko nkuko nababwiye natangiye mbibabwira ubuhamya bw'umuntu bubamo byinshi na benshi kandi rimwe na rimwe abo benshi baba bagikeneye guhura n'umwami Imana ntago ari ngombwa kubakomeretsa hanyuma rero ibintu byari byarabaye imyaka myinshi ishize nari meze nk'utakina bitekerezaho cyane byarankoroze uwo mu pasteur yarangije kubimbwira numva birankoroze mu mutwe numva biramvangiye cyane noneho na za scene horrible najyaga niyibagiza zasaga nizagiye kumbi sinkamenye ko zibitsa ahantu zitegereje umuntu zazikoraho ngo bihite bipfupfunuka natangiye kwibuka ibintu nibuka ibindi ndi kumwe n'uwo mupasteri nariza amarira atavugwa numva ndamwanze nibaza
ibi bintu uyu muntu ambwiye ubu koko ibi bintu bigaruriye ki umubabaro nabigiriyemo ko nari narawusiri munsi ibi bintu bigarutse kugira gute mu buzima bwanjye ariko uwo mugabo koko nahise mbona ko Imana yamunganirijeho cyane ataraza mu Rwanda yarambwiye ati humura naragusengeye kandi Imana yambwiye ko izagukomeza ahita mfataho aransengera arasenga arasenga arambwira ngo genda usohoze icyo umwami Imana gushakaho nawe uzareba uko azasohoza icyo agusezeranije naratashye hari nimugoroba nuko ndataha ngera mu rugo ariko navangiwe bikomeye cyane navangiwe mu mutwe hari gucamo desene horrible numva niyanze numva ubuzima bwanje mbwanze numva nanze abantu bose numva nanze abakozi b'Imana bashaka kuza kubyutsa ibikomere by'abantu numvaga nanze ibintu byose ariko kumbi sinkamenye ko satana ntegerereje aho hantu bene data ijambo riravuga ngo nurakara izuba ntirikarenga ukirakaye satani yarantegeye aho hantu mu buryo bukomeye cyane naratashye ijoro ryanyereyeho nkanuye ndimo za sene zigaruka nibaza ukuntu Imana yatekereje ubundi kujya gufata umuntu ikabimuganiriza noneho ikabiganiriza umuntu w'umugabo n'ukuntu numvaga nyine hari image nari mfitemo abagabo cyane cyane abagabo bari mariye nabonaga ari ibisimba pe buri ikintu cyabaye ku mwana ari umwana agiprojeta ku bantu bose ntabaramenya kuvangura hanyuma rero mu gitondo byarananiye kugira icyo mvuga narazindutse kare kare abantu bakiryamye njya ku rusengero hari niba turi uwo munsi nyijyamo turasenga icyari kinjyanye nari ndi convinced ko uyu mugabo yavuganye n'Imana ku buzima bwanjye nari ngiye gusaba Imana imbaraga zo gusohoza ikintu yambwiye muri iyo niba ture narahavuye mpita ntahanjya mu rugo natashye mbonereza mu cyumba cy'uwo musore ndagenda hagati yanjye nawe harimo gape y'imyaka myinshi cyane yarandutaga cyane donc urumva umuntu ushobora kukwintimida gutyo bikemera ntago tuvugana kuri papa na mama ariko no mukuze wanjye umuntu ushobora kukwintimida gutyo bikemera hari autorite ubumubonamo hari ukuntu ubumubona ndinjira ndagenda numvaga nabaye nk'ikinya kandi numva koko Imana yampaye imbaraga zo kumuvugisha ndangije mubwira ijambo rimwe ndamubwira nti ibyambayeho ubigizemo uruhare urabyibuka ntariko kubera ko nkunda Imana no guhamagara kwayo uyu munsi ikaba yambwiye kukubabarira kandi nkaba mvuye kuyisaba imbaraga zo kubikora ndumva byuzuye umutima wanjye birabira muri jyewe kukubwira ko nkubabariye niba wajyaga wumva uri ku pable niba wajyaga wumva bikuremereye ubyibagirwe ibyo bintu bifate nkaho bitabaye ndakubabariye kandi nje hano kugira ngo mbikubwire nkubohore ugende ntagukeneye kuba imfungwa mu mutima wanjye aho hantu rero njyewe nari numvaga nduhutse kuko maze kuvuga ibyari bindimo byose ariko satani ni umugome aha hantu yahanteranirije n'Imana niho ngiye gusoreza ubu buhamya ntago nari nzi ko biza gutwara umwanya muremure mwihangane namaze kubimubwira aricara arandeba mu maso ngo urakoze uri umwana mwiza wakoze kumvira Imana gutyo nge numvaga ko ngiye gusohoka ngo ngende ariko satani mu bugome bwe bwinshi amwensipira ijambo yarazi ko riri buhite rinchwanya guza umutima ko kanya arambwira atahubwo ndakwemeye ufite memoire nzima atuzi ko ibyo bintu nari narabyibagiwe narabyumvise numva bameze nk'umuntu mbaye nk'umuntu bateye icyuma direct mu mutima wibuke ndi wa mwana w'umukobwa waraye wuzi ibintu byambayeho ku myaka yanjye mikeya ntazi nibyo ari byo kuburyo n'umunsi nabivuze nibuka ko byananiye kubisobanura kuko nari nkeneye kwemeza abantu ko byambayeho ntangira gutanga details uko byagendaga ntazi uko ndi bubisobanure ibintu bimbaho ngo mbashe kubisobanura mu magambo yabugenewe ariko kubera ukuntu nari naraye mbyuza numva ukuntu bya donc uwo mupasteur noneho yatumye nanasobanukirwa ko ibyifuzo byose bibangamiye ubuzima bwanjye nafashe bishingiye cyane cyane kuri icyo kintu yarambwiye ngo mfite memoire nzima ngo ibyo bintu ntiyabyibukaga nasohotse aho hantu ndira nkubita imiryango ndiruka njya mu cyumba ndakinga ndarira mvuze induru
muri kwakurira nabwiye Imana nti Mana yanjye urambabaje ku buryo utigeze umbabaza mu buzima. Ndayibwira nti harya nsobanurira uri se w'imfubyi uri data he? Naragiye kugira ngo murebe ahantu traumatisme yahise ingera, naragiye nzanye intebe nyishyira imbere y'igitanda cyanjye nkajya mbwira Yesu nicara hano, nkajya mbwira Yesu nti icara hano nkubwire. Ubwo mu mutwe wanjye nkumva arahicaye, yarangiza nkamubwira nti sipoza ko ari papa wanjye wa wundi wankunze rwa rukundo wicaye aho hantu, ibuka sene zabereye hano. Ubu byashoboka ko papa wambyaye yicara aha hantu akareba ibi bintu byose biri kuba ntareyajise? Nkamubwira nti kandi Yesu wibuke ko data umbyara ntagashobora byose, ntago yashoboraga byose. Data umbyara yari umuntu w'inyama n'amaraso, none ushobora byose kandi warambwiye nguri data, none ubwo byabaye urihe? Ariko se ko nabyirengagije, wari ukeneye kuza kubyutsa cya gikomere kikongera kikaba freshe gutya kikaba kizimuka? Yo, numvaga umutima ugiye nko guturika. Namaze nk'icyumweru meze nk'umuntu byakoroze cyane ibyo bintu mu mutwe, birankoroga ku buryo umuntu wese no kuri eglise barambonaga bakabona ko hari ikintu cyankoroze pe. Byarankoroze birankoroga. Yesu mari iminsi mfite umubabaro, ndangije ndamubwira nti ubu noneho menye ko ntigeze nkumenya, menye ko nagutwaye mu kigare ariko nta kuntu waburi data ngo ibyo bintu bimbeho ureba. Namubwira nti tumaranye igihe kirekire, ntago nakwihakana ngo binkundire, ntariko ntago nzongera kukwita data. Icyo gihe nahinduye isengesho mu gusenga kwanjye, nkasenga mvuga mwami Yesu ibi nibi, ako bya bindi uvuga ngo data mu izina rya Yesu, byo bintu byose ndabireka kuko numvaga ntakiri kubishyikira. Ariko Satani mu bugome bwe anyongorera igitekerezo, arambwira ati Clari, urabona ukuntu Imana ikubabaje, ndi wowe nayishyura. Buriya hari ukuntu meze, ntago nkunda gukora ibintu mpubutse, nkunda ikintu kugikora namaze kugitekerezaho no kukigaho. Icyo gitekerezo kinzamo cyo kwishyura Imana, aho ndagira ngo mbabwire ukuntu naje kugwa n'uburyo Imana yambyukije. Icyo kintu kinzamo cyo kwishyura Imana, kandi nkibana ndi mu rusengero, ndi muri korali, hari na ministeri yindi yari ihari, nari nsigaye ndimo nyikorera mu Imana, tujya kubwiriza ubutumwa hirya no hino, ariko nataha ndi genyine nkibuka ko ngomba kuyishyura. Nza gutekereza neza noza umugambi. Ndangije ndasenga mbwira umwami Yesu nti Mana warambabaje, ntago nigeze mbiguhisha. Warambabaje ndababara ku buryo buri rugingo rwose rwo muri jyewe rwababaye. Ndayibwira nti nanjye ndashaka kuzakubabaza ku buryo uzajya wibuka iteka ko nakubabaje. Icyo gihe urumva nari umwana wakuriye mu rusengero, isi ntago nari inyizi, nubwo nabivugaga sinarinze exactly ikintu nzakora. Naravuga se nzajya muri boite nibura nkeshereze yo rimwe Imana ibone ko nanjye byanshobokera, nzajya kwiba se. Natekerezaga ikintu nzakora nkakibura, ariko nkumva ndabigambiriye mu mutima, ntuzagambirira icyaha. Rero umwanzi wacu wa wundi ushaka kubitujyanamo nawe aba ari hafi kugira ngo aguhe igitekerezo. Ntago byatinze nza kubona umugambi rwose ndawunoza w'uburyo ngiye kwitura Imana inabi icyo kintu navugaga yankoreye, uburyo yambyukirije igikomere, ndetse narayibwiye nti dayeri nakabaye nkushinja ibi bikomere byose nagize, none nge sinabigushinje, wowe uje no kubibyutsa n'iki byose. Ariko bene data, buriya Imana iratuzi, izi uko yaremye umuntu, igikomere wabaye mukarenzaho ntukivive, niwumva uburibwe bw'icyo gikomere ntago kiba cyakize. Tuba muri Orferina, umuntu yigeze kutubwira ijambo aravuga ngo
iyo umuntu agiye gupfuka igisebe arabanza akacyoza ngo kandi niyo cyumye iyo bacyongeje kiratonyoka ngo nuko nguko Imana ivura ibikomere by'imfubyi. Imana rero icyo gihe yari iri koza igikomere cyanjye ngewe mbifata personnellement nkaho ari atake, numva ndababaye cyane kumbi Imana irimo iroza haratonyotse noneho bwa buribwe burongeye bubaye riyo burongeye bubaye sinzi ukuntu nabibabwira kumbi muri ya marira ndimo ndira kuko ni ikintu kitari cyarigeze kindiza. Muri ya marira ndimo ndirira ubukumi bwanjye, muri ya marira ndimo ndirira ibibazo byose nanyuzemo, ni nako Imana irimo itembana ibyo bintu byose by'ibikomere byari biri muri nge kubera ko yambwiye ko izanyomora nimbabarira. Mukunyomora rero ntago yajyaga gupfuka ingumi itogeje, nagombaga kubanza nkayumva nkayiviva nkumva umubabaro wanjye bene data nubona umuntu urira ntuzamubuze kurira, ntuzamubuze kurira uzamureka arire nurangiza umwibutse ku mwami Yesu ahoza amarira. Hanyuma rero icyo gihe maze gupanga gahunda nayinojeje ntimumbaze uko nayibabaje ntabyo mbabwira, ariko namaze kunoza uburyo ngiye kubabaza Imana mpanga gahunda mfata amasengesho kuri uwo munsi wo kuyibabaza, ndayibwira nti mwami we ndashaka kubuhari uhicaye nkagukorera ikintu kikakubabaza ku buryo uzajya uvuga uti nabyaye ikishi. Ndayibwira nti data twagendanye igihe kirekire ku buryo nakwihakanye nka data biranga ntangira gusenga nkashiduka nabikwise n'ubundi mbese uri very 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 real muri nge ku buryo kwisepara nawe byananiye, none rero ntago naruhuka nanjye ntakubabaje. Nyibwira umunsi nzajya kuyibabarizaho, nyibwira naho tuzahurira nuko bizagenda. Ndayibwira nti kandi kugira ngo uwo munsi utazasiba cyangwa ngo ukerererwe nzaba ndi mu masengesho kugira ngo nyirasire ko turi kumwe tujyanye. Naragiye ibyo umwanzi byose yanyohejemo mbisohoza uko yanyoheje, ndangije na inzuko nimbabaza Imana umutima wanjye uri bwishime. Ariko niho numviye igisobanuro cy'ubuntu bw'Imana icyo ari cyo. Icyo gihe namaze kubabaza Imana nkuko nari nabigambiriye, umutima wanjye ubura amahoro, numva ntakaje identite yanjye, numva mbaye ikintu ntazi icyo ari cyo, numva yo mbese wari bwabo niyo umuntu ari allergique ku kintu akakirya umubiri wose ugahita umuhinduka gasese ibintu akamera ukuntu. Nuko amaraso ya Kristo mu buzima bwacu ameze, ntagayo maraso ushobora kuyavanga n'ikintu kitivanga nayo. Kandi mwene data buriya agahinda uterwa n'ibyaha kakakubereye umuhamya koko kuri umwana w'Imana. Narababaye, nagize umubabaro ntashoboraga kubwira umuntu ngo awumve, noneho numva uwo mubabaro nta naho uhuriye na wa mubabaro natewe ngo nuko Imana yanyibukije ibikomere, numva Imana igiye kure yanjye, numva hajemo gap, numva noneho natekereza ko ari ibintu nagambiriye nkaba ndi no mu masengesho nkaba ntandukanyijwe n'Imana ndi kubyumva. Agahinda karanyishe nibuka umunsi nihana, wa munsi nababwiye ku itariki 3/10, umunsi ni hano uwo munsi amarira narize noneho nayakubye karindwi. Ninginga Imana ndayibwira nti Mana yanjye ukongera kunyumvisha ubuntu bwawe nkumva ndababariwe nkumva wongeye kunyakira, n'ushaka uca ingingo zanjye zose uzitware ariko mbabarire nongere numva ubuntu bwawe bwuzuye umutima wanjye. Ndashimira umwami wanjye yuko imyaka yose yo kujijwa kwacu yayirengagije, yuko imyaka yacu y'ibyo twagiye dukoreshwa n'ubugoryi bwo ose bw'ibyaha yayirengagije irongera iranyakira, iranyakira nk'uko wa mubyeyi yakiriye umwana we w'ikirara. Data arongera aranyakira kandi antegeye yombi, arambabarira, arongera aranyoza, arongera arantunganya, arongera nyemera mu muryango w'abana be. Dore ikintu gitangaje, icyo gihe naguye no mu itorero nta wabimenye, jyewe nari mbizi ko naguye, mbizi yuko Imana dufitanye bifu tugomba gukemura, ariko mu itorero nta wabimenye. Nirwanye njyenyine, nihana njyenyine, nigarura njyenyine, nongera kubana n'umwami Yesu mendalame. Kuva uwo munsi ntago njya nkinisha ubuntu bw'Imana. Bene data kuva uwo munsi nzi iyo ubuntu bw'Imana bwakuvuyeho ukuntu wumva ubaye, nzi iyo umuntu wamenye Kristo yitandukanije nawe ku bushake ukuntu yumva abaye. Ntago nigeze mbasha kumubwira ko ntazongera kumusenga, namubwiye gusa ko nshaka kumubabaza, ariko aho byangeze
ntago nshaka kubabwira gahinda nagize muri icyo gihe. Ubwo iyo nkuru yose mbahaye yabaye mu mwaka umwe gusa, iyo nkuru y'uburyo mugabo yaje ambwira ibyo bintu byose, ndangije njya kwihanana n'uwo muvandimwe turikiranura, ndangije mpura n'ibyo bikomere, byabaye mu mezi make gusa. Ariko ayo mezi yambereye gehinomo, Imana igiye kungarura yangaruye nsigaye narumvise ubwoba bw'icyaha icyari kibundi. Urabona iyo uri umukristo ukora ibyaha utagambiriye, ushobora kunyerera ukagwa mu cyaha, ariko ntushobora kuba mu cyaha. Ntago waramira mu cyaha waravutse ubwa kabiri ngo byemere. Bya byaha rero ugwamo par accident, burya kuko utanabigambiriye hari igihe utumva uburibwe bw'icyaha. Ariko icyaha nakoze icyo gihe nakigambiriye cyata. Donc nabashije kumva itandukaniro riri hagati y'icyaha ugambirira ukanagikora n'impanuka wakora ukagwa mu cyaha, kuko uri mu isi yuzuye ibyaha. Rero urugendo rwanjye n'umwami Yesu nuko rwatangiye. Urugendo rwanjye rwo kwinjira mu muhamagaro rwatangiriye muri uwo mwaka nyine maze guhabwa ayo masezerano no gusohoza icyo Imana yantegetse. Imana irangije, imaze kumbabarira nyuma yuko kugwa, isohoza icyo yasezeranije mu buzima bwanjye, kandi nanjye numva ntazayihemukira, numva nomatanye nayo, numva ntegereje kuzagera ku byiringirwa bya bindi twese dutegereje nk'abana b'Imana. Uyu munsi rero kwari ukubasangiza gato ku buhamya bwanjye kugira ngo tugendane tuziranye. Mwene data, ni byiza ko ubana n'umuntu ufitanye n'amateka, ufitanye amateka n'umwami Yesu, ufite urugendo agendanye na Kristo, kugira ngo nibyo akubwira ubigerere muri bwa buhamya bwe umuziho. Niyo mpamvu mu kiganiro cy'ubutaha tuzakora ikiganiro cyitwa Hunga Udapfa, aho tuzibaza ku buhamya bw'abantu bakorera Imana bavuga ko badashaka kujya mu ijuru. Bishoboka bite ko waragirira umushumba ufite ikiraro cy'intama ze mu bwami bwe ukaba udashaka kujya muri ubwo bwami? Murakoze rero, Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Naho ubutaha Imana isigarane namwe. Shalom, shalom. Au service de ta grandeur, pour qu'un jour brille ma couronne devant l'éclat de ton trône. Fais de moi une vase d'honneur au service de ta grandeur.